Match yaraye ibaye nimugoroba yari yahuje ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya Al Hilal, aho ibintu byari bimeze nabi gatanu kandi ho habaye imyigaragambyo y'abafana ba APR ndetse na ba Rayon Sport. Ibintu byari bimeze nabi kuri stade, bateranye amagambo ndetse baratukana, hafi no kurwana, hafi no kwangirizanya, aho abafana ba APR bari kwiterera hejuru ndetse abafana ba Rayon Sport babazimya babyara ati mwabiriye bibiri, ndetse abafana ba APR nabo ntibabahereza, barababwira ati twabaye turabibapfunyikira bine murataha kabisa, none mushaka kutweza twe bibiri, nta kosa ririmo. Barababwira ati muri abacancuro, mutega yuko abafana banyu bakanze akanyenyeri, ndetse twewe igihe cyose dukorana amafaranga kabisa, musinyisha abakinnyi ba buri munsi, ariko twewe ibintu twitonze, niba twatsinzwe uyu munsi, ejo natwe tuzatsinda kabisa. Nkomeza mbabwira ati munakora subscribe kugira ngo amakuru ntagende akira ku gihe. Abafana ba Rayon Sport akanya tuvugana bagwanye n'abafana ndetse ba APR, umuriro guraka nimugoroba. N'indi live abantu twe turi kumwe babibonye, babonye ukuntu ibintu byari bimeze, aho bari guterana amagambo, bamwe bavuga ati mwewe muracari hasi kabisa, nimudufate muzavuga ati ikipe yacu Rayon Sport ntabwo ikomeye, turi aba mbere, nubwo iki gihe tutari gutsinda, ariko mu minsi iri imbere turaza tubereke umuco. Ndetse abafana ba APR nabo ntibabahereza, barababwira ati nimwitonde yuko turabayoboye ubu ngubu kabisa. Aba rero ibi wari urusaku ku mugoroba, hari intambara idasanzwe ya hagati y'abafana ndetse abafana ndetse bavuga ati ibintu guco na guco ari ibisazi kabisa. Mwandira subscribe ndetse unasharinge iyi video kabisa.